Kwa kabiri w'icyumweru dusoje nibwo umwe mu basiramu baje gufatirwa muri biro imwe igaragara muri iyi nyubako. Barafatwa barafungwa, bamwe mu muri iyi miryango y'abafunzwe ntibahwemye kugaragara itangazamakuru ko abantu babo bashobora kuba bashimuswe ngo cyane ko aho bari bafungiye batigeze bahaca iryera. Gusa kubwo impungenge z'abaduhaye amakuru badusabye ko amajwi yabo ndetse n'amashusho bitashyirwa ahagaragara. Gusa kuri uyu wa mbere bamwe mu bari batawe muri yombi ngo nyuma y'uko bigiye ku mbuga nkoranyambaga ndetse bikanasakuzwa baje gufungurwa. Umwe mu baganiriye natwe avuga ko bafashwe bakajya gufungirwa muri apakope, umwe agahabwa akumba ke undi agahabwa akumba ke, babanje kwamburwa amatelefone. Gusa bashimangira ko ngo ibyakozwe ari akagambane kabirimo ngo dore ko babanje gufatirwaho imbunda. Ubundi njyewe muri rusange nitwa Sheikh Dr. Maniraho Muhammad, nkaba ndi umwe mu banyamuryango w'umuryango w'abayisilamu mu Rwanda, nkaba ndetse ndi no mu nama y'abashehe mu Rwanda cyangwa se mu huriro ryiza abashehe mu Rwanda, hanyuma nkaba nanone umuryango w'abashi'abasuni umuryango RMC, nkaba nanone ndi mwe mu bashehe batandatu bafashwe cyangwa se bashimuswe ku munsi wo kuwa kabiri nijoro. Icyatumye nkugenderera nyirizina ni ukugira ngo umpe mu yanganye batangiye kuvuga bati abagabo bacu baburi wirengero abandi bati bashimuzwe dushusho nyirizina y'iki kibazo. Ishusho nyirizina y'ikibazo hari ofisi ihagarariye Qur'ani mu Rwanda iyobowe n'umushehe umwe mu bo twari turi kumwe bita Sheikh Nahayo Ramadan. Iyo ofisi abasilamu n'abashehe cyangwa se abayisilamu kazi bajyamo bajyanywe n'ibibazo bitandukanye kuganira cyangwa se ubushuti busanzwe. Ni muri urwo rwego rero ku munsi wo kuwa kabiri nagezeyo ahagana saa moya hafi na 20 cyangwa se n'iminota 19 ndibuka nari ndi kuri telefoni ku bibazo byanjye bwite nsanga y'abavandimwe bane, noneho nanjye bama karibu ndicara. Nyuma yanjye haje kuza undi muvandimwe tuba batandatu, hanyuma tuganira ibibazo bitandukanye bisanzwe n'ibiganiro twese turabashehe. Ni ukuvuga ngo na bashehe b'abalisansiye bane nanjye dogiteri wari urimo n'undi umwe nawe uzwi kandi utari wagera ku rwego rwa lisansi ariko w'umushehe nawe umubwiriza butumwa tunakora fatanya kenshi, twari abashehe rero bose twese batandatu. Hanyuma urumva igihe nagereyemo ndabyibuka ku isaha muri minota 51 twagiye kubona tubona umuyobozi wacu. Sinavuga ko yakomanze kubera ko yakubise umuryango yinjira, ntabwo hari afunze, nta kintu kibi twaganiraga, arinjira twumva atangiye kutubwira ngo hari inama nawe ngo reka yumve. Turamubwiye ati karibu, ariko nta nama ihari ku karibu. Uwo ni nde? Uwo ni mufti w'u Rwanda, nyakubahwa mufti w'u Rwanda Sheikh Itimana Salim. Ubwo ngubwo yarasohotse ati oke, uwo twari tubere muri ofisi aramukurikira baraganira, nyuma aragaruka abarabinjiranye. Baratwinjiranye, hanyuma amaze kutwinjirana hashize umwanya hanyuma muri ako kanya tutari twasohoka mufite yarongeye aragaruka aravuga ati ariko sinshizwe, biragaragara ko hari inama. Iki yakoze afite umurinzi yafashe telefone aradufotora, twumva nta kibazo kirimo ariko tubona ko bihinduye isura amaze kudufata amafoto arasohoka. Mufite akoresheje umurinzi we, umurinzi we ni escort. Ntabwo tuzi icyo ari cyo, nimba ari umusirikare nimba ari umupolisi ntabwo tubizi, ariko icyakurikiyeho nyuma yaho twagezeho dushaka gusohoka uwa mbere ashatse kujya kwihagarika baramubwira ati nasubiremo indani. Turicara tubona amasaha aragiye, saa mbiri zirageze n'iminota makafi 20 zirageze, noneho batatu muri twebwe basohoka ukwabo, abandi ndi mu basigaye ndi muvugana na nyiri ofisi. Icyakurikiyeho nanjye narabakurikiye tugeze imbere twasanze hirya wa murinzi wa gihari adukurira y'imbunda adusubiza inyuma. Yes, adukurira y'imbunda rero icyakurikiyeho twagomba kubahiriza ntago tuzi uwo ari we, ariko twabonye ko ari umurinzi we twasubiye inyuma tusubira muri ofisi twicara uko twari twicaye. Ubwo twarategereje hashize umwanya bakaba hafi saa mbiri n'igice mu byari saa mbiri na 26 tubona haje noneho umupolisi, wenda bamwe baramuzi njye ntabwo nari muzi ariko yambaye sivile ariko ari kumwe n'abapolisi, bigaragara ko ari abapolisi nyine b'igihugu ariko tutazi ntabwo twe tuzi department bakoreramo. Gucyakurikiyeho rero baratubwiye ngo turimo nabo, turavuga ati ntayo, babanza baratubwiye ngo ariko ntabwo mwoheje kugira ngo tirebe hano ko atarimo metero, nabo bafata amafoto ati twambaye n'ubupfukamunwa, bati nta sanitizer gato turamubwiye ati hariya tuzamukira twabanje gukaraba. Icyakurikiyeho twe ati duce mucece batwambura telefoni zacu barazifata zose turazibaha
turategereza ubwo twakomeje aho ngaho bakomeza ntabwo tuzi procedure cyangwa se process bari barimo bakomeje guhamagara bigeze saa 3 n'igice haje imodoka kwa stage naye indi bita pandagari hasanga n'indi yari hari ku buryo bonaga nyine hari abasiramu babonaga bari baraho ngaho bari baturi aho ngaho babonaga ari ibintu biteye ubwo bakubera ko bari abapolisi benshi turasohoka badushyira muri kwa stage baratujyana baratujyanye badufungira mu hano bita kuri pakop icyakurikiyeho ubwo twaraharaye bari babakuye he bari badukuye kuri ofisi ari Nyamirambo mu Birego kuri ofisi yita ku bibazo bya Quran iri munsi y'ubuyobozi bwa RMC cyangwa se by'umuryango w'abayisilamu mu Rwanda ubwo rero bamaze kudufungirayo batubaza imyirondoro bafata amatelefoni badushyira dufunga buri muntu ubwe ukwe ukwe mu cyumba kugira ngo tutavugana icyakurikiyeho ku munsi wakurikiyeho bararaje batubaza statement buri mu gitondo buri muntu ku gitiki bagaragaza yuko ngo hari ikibazo bimwe mu bibazo by'abayisilamu birahari koko bimwe sinavugiye hani internal issues kubera ko twabajwe ibintu byinshi ariko ikingenzi bavugaga ni ikibazo cy'abayisilamu bafite cyane cyane by'umwihariko abashekhi cyuko ubuyobozi bw'umuryango w'abayisilamu cyane cyane inoza umuryango uhuriza hamwe abashekhi mu Rwanda cyangwa se ibita majlis shuyukh ni ukuvuga ni icyicaro gihuza abashekhi ubuyobozi bwabo bwarangije manda nje ku bwanjye ntago ibyo bintu twigeze tubiganiraho muri ofisi kubera ko atari byo byari batugiye tujyanye ariko biravugwa mu bashekhi buri muntu ku giti cye akabiganira n'undi hanyuma bigaragara ko banyira ubwite bafite icyo kibazo ariko badashaka kwicarana nabo bashekhi ngo baganire nabo ubwo rero buri wese yatanze ibisobanuro uko abyumva cyangwa se uko yiyumva ariko byaje kurangira umunsi wose urangiye twa tuzi ko turi buteko ariko ntacyo twishinjaga birangira tubwiye uko ngo tugomba kumaramo amasaha 48 nk'abantu barengera amategeko ya COVID. Aho ngaho rero umuntu akibaza nimba twebwe twari twarengere kandi hepfo twari turi muri etage ya mbere abari bari hasi barabaturage benshi cyane bamwe ibyayi bamwe mu TV bagira gute na bamwe nta nubwo bari uko bicaye nta wigeze bafata none ukibaza ngo abantu batandatu bize nimba batabasha kwirinda COVID abaturage bahasi bimeze gute ubwo rero nkakeka ko mukuri ni kibazo girahari twarahohotewe dushimutwa n'umuyobozi wacu arangije aduha inzego nazo ubona ko harimo ibintu byinshi bushuti n'ibindi bintu bidasobanutse tuba dushimutswe gutyo ariko mukuri twararenganye ariko ntawe twabaza kubera ko ushobora kujya gutanga ikirego abazakora statement niba ari yakoresheje bagomba kwirengera ikindi ushobora kujya gutanga ikirego biragusaba amagarama biragusaba bavoka biragusaba ibintu birebire ikindi nuko yabishyizemo inzego z'umutekano kandi tugomba kuzuba ariko mukuri twararenganye bamwe bamara iminsi 3 imiryango yabo itazaho bari bararwa ntambi babazwa ku buryo bukomeye kugeza ubwo umwe mu bo twari turi kumwe yanabivugiye hariya ko uwo muryango wavuyemo niba ari yamaze kuyandika bitewe n'iki nibibazo yahuriyeho nabyo cyangwa se ihungabana yatewe n'icyo kibazo cyo gushimutwa mukeka ari kicyishye inyuma y'ibi nimba muvuga ko uwo mwaka gombye kuregera ari we uwo murega ari we muregera mubona karengane kanyu kakemurwa nande impamvu nge nke muvuga ko uwo turega ari we turegera nuko uwo dufashe ntago tuzi uburyo yabikoze kubera ko ntago dukeka ko mufti yakabaye afata abantu bafatanyaga nawe bafatanye nawe kuyobora abayisilamu no kubigisha nyeka ko yabari urwego rw'abayisilamu yari ko nibiri kubona turi mu ikosa ari kutuganiriza nk'umuyobozi ntawe ari kumusuzugura kubera ko n'umunyirondo hari n'igihe guhagarika yana sinzi ugahagara kumva ibyo akubwira byagenda gute noneho ku muntu w'umuyobozi ku rwego rw'ejuru kandi arimo cyangwa se arimo facing abantu bize kandi mu byo bize arimo kumwuba hanyuma agakoresha imbunda ntabwo tuzi nimba yarabikoze mu rwego rw'umutekano nimba akorera inzego z'umutekano cyangwa se yarabikoze nk'amufite byaratuyobeye ariko cyakurikiyeho nuko twebwe twisanze turi mu nzego duhatwa ibibazo kandi bigaragara ko bimushyigikiye ibyo bikamera nka bya bindi nk'uko mu nzego z'ibanze gitifu ashobora kurenganya gitifu wa kare cyangwa se umurenge ashobora kurenganya umuturage kugira ngo bizasobanuke ko yarenganye bimutwara ingufu nyinshi kandi igihe kirekire kubera ko we n'urwego ni ukuvuga ngo mufti agutanzeho amakuru atariyo kugira ngo ujye kuvuga ko atariyo uba wamaze kunegekara cyangwa se guhura n'ibibazo bikomeye ibyo rero bikaba bigaragaza ko abayisilamu nubwo
cyangwa se batavuga bayobowe cyangwa se bayorobeshejwe nk'icyuma cyangwa se nta ruvugira nimba abashehe babuzwa kuba baganira ibintu byabo bisanzwe bitari mu buyobozi nuvunga abasiramu bo basanzwe bafite ikibazo nsaba ko inzego zibishinzwe z'igihugu zajya zibikurikiranira hafi kandi zigakurikirana nk'izikurikirana abanyarwanda atari kuvuga ngo abasiramu bo bazwa ku bw'umwihariko kwera ko uburyo twabazwaga bonaga ko ari umwihariko hari ikintu gikomeye twakoze kandi mukuri tutabonaga ko twakoze bimwe mu bibazo mwabazwaga byari bihe mwabarizwaga bimwe byumbyite wenda ntago nabivugira ku itangazamakuru ni ibibazo biri hagati y'abashaka ubwabo ku bwabo nzabivuga nibiba ndi mu nama y'abashaka ari bo mbwira ariko ibyo twabajwe by'umwihariko navuga ni ibigendanye n'ubuyobozi iby'ubuyobozi bwacyuye igihe badashaka kubwira abashaka ngo ubuhinduke cyangwa se batore hanyuma ibindi byagaragaje cyangwa se mu magambo twabwiwe wenda ni yatumye umuvandimwe yandika ibaruwa yo gusezera nuko byagaragaye ko dutsikame cyangwa se dutegwe rw'ubwoba yuko nta ruvugiro tugomba kwemera umufite icyo yavuze wenda nabo yiyumvamo bagomba tugomba gukurikira ibyo ngibyo nta kubaza nta kuvunga abasiramu barenganye nta kuvunga bakeneye iki nta kuvunga abasiramu bafashwe iki niki bavunga abasiramu bakeneye kwigishwa rekada ni iki cyihishe inyuma y'ibi icyihishe inyuma ni inyungu z'abantu ku gite cyabo kuvuga ngo wenda wenda impamvu mbivuze nuko naba involved mu kibazo na ubundi ntago njyaga mbivugaho nta nubwo nari nigeze njya muri bino bintu njyewe maze imyaka irenga itatu hano n'igice ndangije amashuri yanjye ngeze hano ntago nigeze nimba involved mu bintu by'abasiramu nabyiye mu bintu by'abasiramu umufuti bwe ari we usabye kubijyamo no kumufasha kwigisha abayisilamu ntago nigeze ngira ikintu cyo n'ubu ngubu hamwe nabiriya byabaye ampamagaye ngo ngwino ufashe abasiramu nk'umuyobozi wanjye nagikora n'uwo muyobozi wundi bavuga ngo wacyuye igihe amba asabye rona ngo ngwino udufashe iki ngiki nagikora kubera ko ni umuyobozi wanjye kandi ndamwemera ariko wacyuye igihe ntabwo bashaka ko umuvugisha ntabwo bashaka ko bamuhindura niko ndabyumvishije ariko impamvu mbivuze ni uko nabaye involved mu kibazo ni ukuvuga ngo abayisilamu bayobowe buka nta ruvugiro nta kubabaza buka nk'inka nk'inka uyobora ngo munyuraha nimubaze ntago mwemerewe kuvuga kugeza ubwo bashobora no gushinjanya ibintu bitoroshye bishobora no kugira gute kurangije bitoroshye njya numva ko hari barutunga tukimukora yes. Imitwe baravuga ngo imitwe y'iterabwoba ariko mukuru wenda nkivuga ahangaha n'abanyarwanda bari bwumve kino kintu ikibazo cy'iterabwoba gisobanurwa mu buryo bwinshi bugiye butandukanye kandi nkeka ko ibyo bibazo mu Rwanda ntabere kubera ko ibirazwi ibibazo biri mpuzamahanga ibihugu bikomeye bibifite uruhare inyuma ntago ari ubusiramu burera ariko umuntu ku giti cye cyangwa se wakaburenge cyangwa se akabusobanuye ashobora kubuteramo ikibazo ibibazo biri mu mahanga bitewe na politiki mpuzamahanga n'ababifitemo inyungu ntago mu Rwanda byari byagira nta nubwo bizanahagera kubera ko bayobowe n'abashehe bize kandi batashobora kuvanga inyigisho z'ukuri z'idini ngo bazivange no kwiheba hanyuma ikibyihishe inyuma gutyo ku kibazo warumbaje ni icyo kibazo cy'abantu kuvuga ngo twayoboye abantu nabi cyangwa se tubayobora neza kubera ko njyewe ntabwo mvuga ngo ibintu ni negative gusa haba harimo ibintu positive byinshi byakozwe ariko batategereje kuvuga ngo dukosora none iyo bavuze gukosora ni ukuvuga ngo mande nimba yarenge mu basiramu baratora bazatora tegereza baguha amajwi wongere uyobore nimba bataguye hajya ahundi ntabwo ari we kamara kubera ko ngiye ku giti cyanjye nta nubwo nifuza kuba numva navuga wenda common sense cyangwa se kubura basic knowledge ukabona umuntu arimo arakora ibintu bigaragara ko wenda ashobora kuba atarahawe uburere mu rugo cyangwa se nimba yarabonye atarezwe neza mu mashuri cyangwa se ibyo byose nimba yarabonye akaba avuga ati kubera ko mfite power kubera ko mfite inshuti mu nzego z'umutekano kubera ko runaka yandengera akagufungisha ugaheramo nuko nguko nicyo ngicyo nasubiza nk'umuntu wize yes ubona umuti wavugutirwe iki kibazo yes ni ubuhe uburyo wumva ko ikintu ngiye ntanjye ubwanjye numva kimeze nk'umwiryane gishobora gushyirwa hiherezo umuti wavugutirwa birebazo ntago ari umuti w'umutekano gusa umutekano ni ngombwa nta nubwo nk'abanyarwanda cyangwa se dukunda igihugu dushobora kuvuga ngo igihugu cyo kugira umutekano cyangwa se umuntu aza kuri ibyishakiye ni nayo mpamvu twigisha abasiramu tukabahugura ariko kugira ngo umuti uboneke ni uko ibintu
bishyirwa muri umuryango wa Sheikh Mugari bafite abarehera kuri lisansi barenga 48 nabangahe atari mu bantu babiri cyangwa batatu bashobora gufatira imyanzuro n'umuyobora w'Islam akavuga ngo none dufite abaturi inyuma nimuvuga turabahamagara tubashyiraho ibyaha ibi nibi babajyane bababaze babatocaringi baba ugire gute ndetse rimwe n'imwe wasanga umuntu yamara iminsi itatu ukwezi umwaka ibiri itatu ndetse rimwe na rimwe umuntu akaba yanabura n'ubuzima kubera ikosa cyangwa se ikintu washyizweho kiremereye mukuri kiremereye noneho cyakurikirwa kidasobanuye ugasanga ibibazo bibaye ibibazo yes nuko ngo ukore mbona ikibazo kitarirwa mu mutekano gusa ahubwo byanareberwa muri babandi nyurubwite babandi bashinzwe kuyoba abayisilamu bakicazwa hamwe ari ibintu bifututse hatarimo umuntu ngo ni ngiyewe uroro mudo ni ngiyewe kizigenza ni ngiyewe uvuga rikijyana nta wundi wavuga ibi byatumye tujya kureba mufti w'u Rwanda Sheikh Hitimana Salimu atubwira ko bano basiramu batawe muri yombi bitewe no kurenga ku mabwiriza y'ubwirinzi bw'icyorezo cya COVID-19. Murakoze cyane kandi abashimiye kuba mwafashe umwanya kugira ngo tuganire icyo kibazo. Mu by'ukuri hari abashehe baherutse gufatwa ntabwo bose ari abashehe ariko abenshi bari abashehe bafashwe basanzwe ahantu dufite ofisi yari mu Biryogo muri kagari ka Biryogo bari mu nzu cyangwa mu ka office twafite gakora mu bijyanye na Qur'an hagatifu mbere yuko bafatwa n'ibyo kukunye narahageze nanjye icyo kimara kibonye nsanga abantu kuko bari muri office baricaye ariko amasaha ari igihe nka saa mbiri zirenga n'iminota turaganira nababaza n'impamvu bari aho ngaho kuko iyo ofisi ubundi ni ofisi yacu ariko byari muri ariya masaha nyine yegera amasaha nabujijwe kugira kuba bari ahantu hatemewe cyangwa se kuba bicaye muri ubwo buryo naranababaje ntese ko mbona mwicaye mu buryo budasobanutse bwegeranye ahantu hatoya ikindi iyi ni ko mbona imeze nk'inama kandi nkaba ntayimenyeshejwe nk'umuyobozi wa Islam mu Rwanda ese ibi bintu ni ibiki mbaza wari ukuriye iyo ofisi ariwe nahaye Ramazani ashobora kunsobanura ambwira ko mu by'ukuri atari inama ko bahuye gusa kugira ngo baganire n'ibindi n'ibindi ndababwira ariko ibyo ari byose muri aya masaha no muri iki gihe ntabwo byemewe kuba abantu baba bari bicaye batya cyane ko amabwiriza dufite duhabwa n'inzego z'ubuyobozi kandi twe nk'abanyamadini tugomba gukurikirana ko bibahirizwa naho turi muri Islam n'ahandi nk'uko tubikora ahandi henshi ntabwo bari bicaye mu buryo bwiza busobanutse icyabaye ni uko icyo gihe na polisi yahise ihagera iraza ibabaza icyo bakoraho ireba n'uburyo bicayemo isanga tubahije amategeko niyo afashe umwanzuro wo kuvuga ko abantu igiye kubaganiriza kugira ngo bagire inama nk'uko bagira abandi banyarwanda bose inama iyo habayeho kutubahiriza cyane ibijyanye n'amabwiriza ya covid uko niko ikibazo cyagenze nta kindi kintu kigeze cyaba ngira ngo nakubwira ko atari n'ikintu kidasanzwe kuko no muri covid twagiye tubona bamwe mu bantu bacu aho inzego z'ubuyobozi zaduhamagaraga bati imamu irubavu byabayeho tumva imamu ngo yahuje abantu ndetse akora na wa muhango w'isezeranye muziko byari bujwe byakomorewe ejo bundi turi mu kwezi kwa gatatu hari n'undi wabikoze hano i Kigali ndetse hari n'igihe nahamagawe bambwira ko hari abantu bateraniye ahantu mu rugo hariya mu Biryogo naho nagiyeyo turaganira mbabwira ko ibyo bintu bitemewe ko bishobora kuduteza ikibazo cyane ko biba byanakozwe mu shusho no mu izina ry'Uwisilamu kuko igikorwa kiri gukorwa ni iswala ni isengesho ry'idini ya Isilamu n'abari kurikora ni abayisilamu icyo gihe rero ntihagire umuntu wumva ko kuba mufti yagaragara ahantu nk'aho ngo hari ikintu kidasanzwe ni ikintu gisanzwe rwose ni ikintu gisanzwe nta kibazo kirimo ahubwo abantu ntibamenyere ko bagomba kumva ko amabwiriza ndetse n'amategeko aturuka mu nzego za leta aradufasha twese kugira ngo dushobore kubaho neza
bagerageze kuyubahiriza birinde icyatuma byose bayarengera hanyuma tujye mu murongo mwiza wo kubahiriza amategeko numva nta kibazo twe rero nk'abafite inshingano z'ubuwisilamu ndetse no kureba ubuwisilamu n'ubu by'umwihariko iyo abo bantu bari bateraniye mu nzu yacu no mu ofisi y'umuryango w'abisilamu mu Rwanda nge nibaza ko nka nyirubwite nka mufti nagombaga kugera aho hantu kugira ngo ndebe icyo kibazo kandi ngira abo bavandimwe inama bari bangara bari abantu batandatu hari icyo bavuga ko ngo babanje gufatirwa imbunda n'umurinzi wanyu muzitugane n'umunafite umurinzi koko ngo abafatira imbunda barabicaza kugeza ubwo amasaha yo gutaha ya saa tatu yabafashe byaragenze bite gufatirwa imbunda kwabo ibyo bintu ntabwo ari byo ko ni nanjye winjiye aho hantu ubwanjye njyenyine ndabareba turavugana turanaganira mbagira n'inama nk'uko nsanzwe mbagira inama n'uwo muhungu wacu twa Ramazana ahaye Sheikhna harashize nk'iminsi ngahe tuganiriye kuri icyo kibazo hano mugira inama ko yareka ibintu akajya gerageza kugenda ku murongo kandi bahiriza amabwiriza neza twaraganiriye hanyuma icyo bavuga kindi ntabwo nkizi kuko ibyo ngibyo sinzi ibyo by'abarinzi n'abafabarikuyaho ni ibintu umuntu avuga nibaza ko abagamije kugira ngo wenda yumvikanishe ikibazo cye ariko cyabaye nuko polisi yaje ikabafata ifite mu nshingano kandi polisi ntabwo ifite ububasha n'ubushobozi bwo kuyikoresha n'ibishoboka polisi ifite ibyo ikora ifite n'uko ikora natwe dufite ibyo dukora nk'umuryango w'abayisilamu mu Rwanda no kureba ko umuyisilamu yubahiriza ibisabwa nta kindi cyari kitujyanye hariya iyo hatabaho abo bantu bahuriye aho kandi ngo bahuriye muri ofisi y'umuryango w'abayisilamu mu Rwanda sinzi ko ngiye bari no kumbona hariya ntabwo nari kuhagera rwose hari ikindi batugaragarije cy'uko hari bamwe muri abo bafashwe bose ngo bari bari mu muryango wa RMC hari abamaze kwandika bawusezeramo hari ubwiguro bwabo mwabonye ese ikijyanye n'uko utari mwiza hagati ya isilamu bwo mubona kizashyirwaho iherezo gute nibaza ko icyo kintu cyo kwegura ntabwo tukizi ntabwo twari twabona si yo ko tuba tubyumva mu makuru wenda ngo kizatugeraho ariko niyo cyanabaho nibaza ko uwo muntu numvise ko yaba yeguye mu nama yitwa inama y'abashehe ariko RMC iyo ni department RMC ni ikintu kinini gifite amashami menshi ntabwo nari nabimenya n'impamvu ze nibaza ko ari we wabibazwa ku giti cye ariko twebwe mu bijyanye n'umutekano ndetse n'umwuka mwiza mu Isilamu ahari hose ugenda ndibaza ko nawe ubibona umwuka mwiza urahari kandi abayisilamu baratekanye baniteguye gufasha muri gahunda zose z'idini yabo zigamije iterambere ndetse baganiriye natwe bavuga ko ngo utagerageje cyangwa se ushatse kugaragaza ikibazo ngo mukorane n'inzego z'umutekano mukamwagiriza ibyaha by'uko ngo yabakorana n'imitwe y'iterabwoba bagafatwa bagafungwa ngo barenganywa ibi byaba bimeze bite ibyo ntabwo nari mbise ariko ntabwo ibyo ngibyo nibaza ko byashoboka hari ahantu abantu bavuga ibintu bikaba byashoboka ukaba wibaza ati koko ariko wabivuze byashoboka twebwe ntabwo turi dini rwose niba turi umuryango w'idini iyo tugize ikibazo cyaba ari inyuranyije n'amategeko twitabaza inzego bwite zibishinzwe nk'uko abandi banyarwanda bigenza ibyo bindi bijyanye n'abafite imyumvire y'ubutagondwana hari inzego zibishinzwe kandi ibaza ko zibifitiye ubushobozi zinabikora mu bushishozi bwazo bidafite aho bihuriye n'umuryango w'abayisilamu mu Rwanda gusa ntabwo twavuga ngo umuryango w'abayisilamu mu Rwanda urabizi ko habayemo icyo kibazo cy'abantu bafite imyumvire iheza nguni ndetse n'imyumvire iganisha kuri ibyo bintu by'ubutagondwa ntabwo rero twavuga ngo abo bantu wenda byararangiye ni ibintu abantu by'ingengabitekerezo ni ibintu abantu bagenda barwana nabyo ku bukeye ku bwije hashobora kuba harimo abashobora kuba bakibifite
ntabwo rero umuryango w'abayisilamu mu Rwanda mu kazi ukora twe dukora akazi ko guhangana n'ibyo bitekerezo ndetse naho byaca hose tukagerageza kubashyira uburyo bikumira ariko ntago tujya mu bikorwa byo gufata abantu cyangwa kubwira abantu ngo bigende bite ariko ibyo bintu bibaye hari umuntu wabikorewe yabigaragaza izo nzego nazo zamureka ndumva hari inzego nyinshi zamufasha murakoze dusoza murangi ubutumwa mugenera abayisilamu muri rusange kugira ngo tumve ko hari byacitse yaba yabaye muri isilamu ubutumwa ngira ngo ngeze ku bayisilamu nuko urugendo turimo rwo kubaka ubumwe n'ubwiyunge bw'abayisilamu n'urugendo rusaba igihe kirekire kandi buri muyisilamu wese agasabwa gutanga inkunga ye n'umusanzu we mu bihe byashize habayeho ibintu byagiye bigaragaza isilamu mu shitari nziza harimo nk'ibyo wari umaze kuvuga bijyanye n'imyumvire y'ubutagondwa n'uweza nguni tutarebye neza bishobora kugaruka bikaba byakongera guhungabanya ishusho yacu ndetse n'intambwe yacu tumaze gutera ikindi nuko bagomba kwitwararika no kubaha amabwiriza y'inzego bwite za leta ndetse cyane cyane amabwiriza ajyanye no gukumira ndetse no kurandura iki cyorezo cya COVID-19 kubera ko byagaragaye ko harimo abatayumva cyangwa se banayumva akayumva mu buryo butari bwo iyo urebye ubona ko niyo uciye ahantu hari abantu bacu b'abayisilamu uzasanga hakunze kuba hari abantu benshi bicaye mu buryo budafitemo n'intera hagati y'umuntu n'undi ibi rero abantu bagomba kubyitondera kuko bishobora gukwirakwiza no korohera z'abantu kwanduzanya hagati yabo ibi ni ibintu twebwe nk'abayisilamu nk'abemera Imana tugomba gufata iya mbere tukabirangiza mbere y'uko birangizwa n'undi uwo ari we wese nibaza ko ibi nituramuka tubikoze tuzaba dushyigikiye idini yacu kandi dushyigikiye n'igihugu cyacu bityo nakomeza no kubahamagarira ko twaguma gutekana ndetse no guharanira ubumwe n'ituze n'umunezero ndetse n'urukundo hagati yacu murakoze cyane umwuka utari mwiza hagati y'abayisilamu ntabwo ari bwo bwa mbere bumvikanye mu itangazamakuru dore ko ari nacyo kibazo bakunze guhurizaho basaba ko cyakagombye kwinjirwamo na guverinoma igakemura ikibazo cy'umwiryane ukomeje kugaragara muri idini ya isilamu BTN TV mu mujyi wa Kigali ndindahiro Valence Papi.